Buri munsi ni umusore. Ninde muri kumwe? Ni umusore. Ninde musuhuzanye? Ni umusore. Ninde muri guhoberana? Muzehe. Ninde muri gusomana? Ni Muzehe. umusore. Ubu nzigere nti Umwana w'umudamu angana, umwana w'umudamu turangana, byembe ndamuzi. Ibyo se urabimenya? Iyo ubimenya mwa muri gusomana mu muhanda. Oya, turi gusomana. Ndabiboneye jyewe. Yampaye inka rero umuntu ra komera komera. Baba we, muraho neza? Umeze utumeze utembe. Turaho, turaho, turaho. Yesu ashimwe. Isa y'imbaga. Ye baba we. Umeze neza? Numva tumeze neza, nta kibazo. Ndumiwe. Siko amaze imyaka myinshi. Igihe cyari kimaze kuba ni kirekire. Ahubwo se mu rugo? Mu rugo natwe tumeze neza. N'ababyemveni? Bose bameze neza. Kuko nongeye murebe neza. Oya, ni jyewe. Ah, ku mujyi urarera koko. Mu mujyi se ariko nta bikaze, si kwa kundi, si ibyo ngo ni kwa kundi. Mushiki wawe se wameze ati? Ah, mushiki wanjye niwe wumva yarakuze ese ntundeba Ariko njyewe. Wakongera akamunyereka. Oya, mushiki wanjye ariko nari nzi ko nawe turi dushoboye kuzana, ariko urumva nyine yagize impamvu guhera mu gitondo telefone ntabwo irajya, ariko rero afite gahunda yo kuza inaha ngaha. Ye baba we. Gusa kwa ko duhure no mu nzira. Ubundi si ubwo se kuzagenda utanadusuye? Oya, sumva bishoboka. Inanga mpafite icyumweru cyose. Ubwo urumva nzabasura, hasi ubwo nzajya ntabona na byemveni. Ye baba we. Oya, ntabwo bishoboka pe. Ntabwo bishoboka. Naho ubundi rero umva icyo kwina ni makuru. Mama kuru neza rero. Ndabona umujyi ugufashe neza no kuzajyana na byemveni. Oya, byemveni ntabwo namukura inaha. Kubera? Nubwo byemveni ntabwo namukura inaha, Kigali ni ugusaza roho. Ako ntundebera bimwe nirirwa mvuga, ntundebera. Habaye iki se kandi? Nakubwiye uburaya bwawe, nakubwiye uburaya bwawe. Komera. Ku izina ry'Imana, nkomera ibiki akamahano mubama abasore bubu, nta nubwo mwakwiyubaha. Ushobora byose. Ndebera ku izina ry'Imana. Ubu koko nkoze iki? Mu muhanda isaha izi ngizi uri gusomana n'abasore. Kumara ishobora. Ariko ndarengana. Ntabwo ntutarambona musomana. Muzehe. Ubu nzigire nte? Muzehe. Ubu si umwana turangana wa Muzehe. bene. Nyine ahubwo kuki utareba ko mutangana? Yewe kamwe. Mugasomana ku izina ry'Imana isaha izi, ariko ubu uyu mugore nzamugire ne? Muzehe, muzehe. Ndarengana. Nzamugire ne? Rwose Muzehe. ndarengana. Muzehe. Nakubwiye n'ubundi ntabwo nzashobokana nawe. Muzehe, muzehe. Buri munsi ni umusore. Ninde muri kumwe? Ni umusore. Ninde musuhuzanye? Ni umusore. Ninde muri guhoberana? Muzehe. Ninde muri gusomana? Ni Muzehe. umusore. Ubu nzigere nte? Umwana w'umudamu angana, umwana w'umudamu turangana, byembe ndamuzi. Ibyo se urabimenya? Iyo ubimenya mwa muri gusomana mu muhanda. Oya, turi gusomana. Ndabiboneye jyewe. Ah. Acabwa nawe, ndabiboneye jyewe. Ushobora byose. Ibi bintu koko nzabigirane? Amabyembe. Mugasomana. Yewe gendere. Wagenda wagira ute wa musore we? Wagenda wagira ute? Nsubize byemveni. Nzaguhomborera ku mugore wanjye, nta soni. Ndabona sinzi. Gendere. Ariko se ku izina ry'Imana, oya, ariko se mama byembe, ku izina ry'Imana ubona nzakugire nte? Nkoze iki? Nzakugire nte ko? Amafaranga musuhuza. Umusuhuza musomana, ko nakubuje kuri kugendana n'udusore muba mugendana, mubaza nk'iki? Nararushye koko. Isambana ryawe riraza kugukoraho, riragukoraho n'impamvu ntawe nuko mbigira. Asuhuze koko, nzagukorera iki? Usambana, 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 wigize nk'inyoni. Ku izina ry'Imana, hari ibintu bigiye kuzansaza nkasara nkiruka ku musozi. Genda umiwe. Wa mugore we, Ariko kuzajya Imana ntacyo nakora. ko ngukunda koko, kuki uba ushaka kumbabaza? Oya, nayo Ko ntacyo kuzajya Imana nakora. wirirwa ugira wirirwa ugira. Ahubwo wowe ntabwo unkunda. Ntabwo ngukunda, wirirwa usomana, usomana, usomana. Ndarengana. Ah. Buri munsi nkirirwa nkwiyama, nkirirwa nkwiyama, nkirirwa nkwiyama, nkikunenga, nkakubwira ngo wa mugore we, waretse gukomeza guca ku nshinga ukabyara. Oya, nkwiye gutandukana nawe jewe, ntabwo ibintu nzabyihanganira ku izina ry'Imana, nta n'undi muntu wabyihanganira. Muzehe, uraho? Komera. Ubu se wowe kandi koko ku izina ry'Imana? Mukomera. Komera nawe. Komera cyane. Ubu ni se ku izina ry'Imana, uyu mugore yarananiye. Wumva nkubwire wa mwana, muri mu biki? uyu mugore arananiye, uyu mugore arananiye ku izina ry'Imana. N'ubu uhagaze gutyo ajya kubona aragusomye. Uyu mugore yirirwa asomana n'abasore utwanabyaye, yarananiye burundu. None se muzehe uyu nguyu? Winsakuriza sha. Mukecuru mwanjye. Ibyo se ngo ubimenye, nibura ngo abimenye. Umeze Nkwiye gutandukana nawe, ntabwo byavamo. Umugabo se ni uwawe. Badutandukanye, tujya gufata agatanya. Uwawe. Ndakwiyamye. Kose mu kuko ahantu nk'aha nta no Umugabo se kwiba. ariko guhanganira ahangaha mu Umva, bantu. ndakwiyamye. Ibibazo mubikemurire mu nzu, mubicocere. Ariko ntabwo mu bantu. Ubundi ibibazo ubikemura nta n'umwana wumva. Mufite abana bangahe? Dore dufite n'abasumba. Wamubwiye ko wirirwa unasomana nkabo. Urambeshyera. Madamu, gusomana n'abandi bagabo. Ubuse koko ngize Umukecuru ungana utyo, aho ugeze simbona. Barambeshyera. Ukuze. Ngo ubeshyere iki? Ntabwo ngufatanye n'umusore mwasomana. Ikibazo kivuye. Ubu se ari he? Ese muzehe bimeze bite? Nk'uko ubireba nyine. Muzehe avuye he? Ko wagira ngo avuye ku kabari. Kuko abari se bwa gitondo ntari bwasomeho. Uvuye ku musa nyine. Mu bigaragara mupfuye. Ariko ninde uvuga ngo mvuye ku musa? Wanguriye wa macuho. Ese muze kwivugira ariko mu rugo. Basi se. Ubwo se ngenda komeza kubana nayo yirirwa Iranti ntabwo irankino. biba byoroshye. Urareba iki kibanda afite, uyu muntu yasinze. Inde wasinze ariko? Uyu muntu urabona ko Wa musaza we, ndakwiyamye, niba ari umusaza, niba ari niyi. Nimba mudatinya kujya hano ku karubanda, ubu mu rugo mukora ingana gute? Bigaragare ko aramutse aba bantu uyu ari muzima, ibi bintu niba ari ikibazo bafitanye baba Mubwire uwo muntu aramutse ari muzima. Abantu batesheje agaciro bakaza ku karubanda hano ku musozi. Ndakwiyamye. Kuvuga Wa amagambo. mugabo, wa mugabo we, Umwanya aza ndakwiyamye. gukunda n'iki kibazo. Nawe wasanga wankundiye umugore. Ahubwo Dore njye aba reka bantu nkugire basigaye inama. baranyihaye. Reka nkwigise, wumva yasaze. Reka njye nkugire inama, wakwitahira ukigira mu Mubwire rugo. inama reke gusomana. Kuko abantu b'iki gihe baranywa. Ndumva abapapa batongana. Abantu b'iki gihe baranywa umwanya Nigendere. Ubu ngeze neza. Itahire. Umuhanda wenyine. Itahire. Abagabo b'iki gihe umwanya yaguti kuri iki kibando muri Ariko ikibando nyabari, wowe usanga umugore we wasomana n'umusore. Bari gusomana, basomana. Nta Birebe. nubwo wagenda ngo mubicocorere mu rugo kuko Ndakwiyamye nawe mu bantu sibi. Ajya kuvuga make, ariko sha ko muri Rwanda namwe muzashyira mukabona. Ikintu cyatumye nyura muri izi nzira ni ari kubona ibi ngibi. Kuma numva njya numva ku maradiyo basigaye birirwa bamamaza ibintu bari gusa nkaho bari kugira ngo abantu bagabanye inzoga, ikintu bita kunywa less. Bavuga ngo tunywe less, niwo uvuga ngo mbega tugabanye inzoga cyane. Uyu musaza inzoga yanyweye urabona zitaramukoraho, acunze nabi atarara muri gereza. Kiriya kibando ashaka gutikura uriya mugore we, buriya acunze nabi ntaza kukimukubita. Nyamara dushaka mwana natwe ka kantu tujya dukunda kunywa, tujye tunywa mu rugero tu. Buriya mba mbibonye ko ushobora kunywa nabi wagera mu rugo ugateza ikibazo. Mureke twigendere. Karubanda, abantu isoni bake.